muyimbi ibintu ngira ko gani bizi bino ningabo yimbohoze nimba tobiga bakumuganda cyo niyo kirimagira zo ndagiye imanzi gasana mutarika umutware mushongore imanzi mwaga nishemari ngo gibanze mwibigashigerwa ikwiye mwaga bashaka mbuzagera munyisha kwishinjikanya gushoza imigo ingabo niyo yahungira kiganye ngerwa ingutse mu rushingo gikumaze ngo bikaba umuhoro umpiziye mera kugigaga imwibigire nyato yigo ikajya kwiyereka ingorabazi kuvuga amacumi y'ingabo nziza ingogo zigomba kurugura izina byirukanye bizigurirwa rugema mubiri ahubwo kandi nawe data rero unkundire nze gusanga ndi umutesi utambi neza ubutore nabutambukanye umutaramo igitaramo sinatira abatambyi umutoni mu batoya uwiteka yateta ikamutetura mu batebya batega imitego mitindi mu kuyitambuka sinyitinya mbatabaza mbaturutse mu bitugu mw'ikotano nitabaza ubwami ndinubaza rugina ndumwiza mubibeshyera ko ari beza sikinga nyuma y'ishyamba baranze ikambara ryambitswe n'amikazi kaze ndihabwa n'abakuzi ndumutavu rutanisha ndurukenyero rw'inyindi disimbi ku isonga udasa n'igihe bukesha ubupfura bwo bwimva imva n'imvano n'ubuvanganzo imana yavangiye nawe rero kundira unyakirire iyihuyo iyo mpuye nayirindirwa iyo n'urucaca ngo batazazicirise mu manzi kirabanga bikumuhara kurukuru kugira ngo urukumbuzi tuzaruhorane kirabona kandi kumuhurura kugira ngo abakobwa bacu bakomeze guhururirwa urakagira imana sindi n'ikirara cyangwa icyohe kuko kuba ndi umukobwa ntibyambuza kuzivuga amazina kandi neza kundira ugejuru unkorere muri uru ruhanga umeshe umugisha sindwise uruhara kuko sinaba nyiri umukobwa urakagira umushimire umusizi kazi ungana nyirarumaga